Nuko iyi kipe imyaka 3 ishize yatwaye igikombe cya shampiyona, ubona ko inazirusha cyane. Urumva kuko n'icyatangaje twagiye tubigarukaho, Kiyovu Sport uburyo yabuze igikombe mu maza mu minsi ya nyuma, APR irazicaho ifatana umwanya wa mbere. Ibi nibyo bituma APR nk'ikipe yubatse, nk'ikipe yaguze abandi bakinnyi, nahoze mbigarukaho mu minsi yashize, effectif cyane. Mu minsi yashize APR ntabwo yari ifite effectif nyinshi, ariko kuri buri mwanya uba ufite abakinnyi babiri cyangwa batatu. Ibyo nabyo biri mu bituma ikipe iza igomba gutwara igikombe cya shampiyona. N'intego y'ikipe, ni intego y'ikipe ihora iri mu makipe ashaka ibikombe bya shampiyona. Yemeye yabivuze neza, kuva nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, uretse Atraco yonyine, APR ifite ibikombe byinshi cyane. Urumva ko iyo niyo gahunda yawe, niyo mpamvu nayihaye umwanya wa mbere. Yaguze neza, igura abakinnyi beza, igura abakinnyi mu ikipe bari bahanganye AS Kigali, ikuramo abakinnyi babiri, izana meilleur joueur wa Marine, yongeramo n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye baguze mu makipe ya hano mu Rwanda. Ikindi kandi imyaka yabo baracyari abana batoya, bana twita imigirigiri, bashobora gukina shampiyona yose. Washaka washyira match kuwa gatatu, kuwa gatanu, kuwa gatatu, kuwa gatanu, journée ebyiri mu cyumweru bazikina. Ikipe ya kabiri nagize Kiyovu Sport. Kiyovu Sport ni ikipe itarahindutse cyane, bitewe n'isomo babonye umwaka washize, baza barashyizemo imbaraga nyinshi cyane, bitandukanye n'imbaraga komite yashyizemo. Ngewe niko mbivuga, komite yashyizemo umwaka washize, kuko komite mvuga ko ariyo yarangaye cyane kurusha uko abatoza barangaye, kuko shampiyona bari bayifite. Ikindi kandi yongeyemo imbaraga abatakawe, nubwo tutarababona, Mugande ukomeye cyane, ndetse n'uwo Murusiya nawe ku mavideo twabonye ni umukinnyi mwiza cyane. Aho izagorerwa Kiyovu Sport, defense yayo niyo iri kuwayawaya, niyo idakomeye urebye no hagati ndetse n'imbere ku ruhande rw'ikipe ya Kiyovu Sport urucaca. Umwanya wa gatatu ni ikipe, impamvu nafashe Rayon Sport nyishyira ku mwanya wa gatatu, umutoza Haringingo Francis yagize umukuru ikipe ya gatatu ari i Butare, afite abakinnyi basanzwe yizaniye, afite abakinnyi basanzwe, ayiha igikombe cy'amahoro ndetse ayigira n'iya gatatu. Urumva Rayon Sport kandi ikindi kandi ni gukomeza guhangana kureba ko iyo projet yabo barimo y'imyaka 10 iza gukunda, kuko uraza kuba ari n'umwaka wa gatatu wa perezida wayo Jean Fideli. Ndatekereza ko hari ingingo effectif afite nuko ikipe imeze kugeza ubu ngubu, abakinnyi 19, umwanya wa gatatu awukwiye, kuko twamaze kugenda tubireba abakinnyi yagiye azana n'abakinnyi basanzwe mu makipe yari aho ngaho asanzwe niba afite, kandi sinzi ko abakinnyi 19 bazahuza muri uyu mwaka kugira ngo babe batwara igikombe. Ikindi kandi kinamukomereye cyane twavuzeho, umunyezamu ntigeze ari umunyezamu ufatika. Tuvuge ngo ikipe izanye umwataka ufatika, ifite hagati hakomeye, ifite n'izamu rikomeye. Izamu ntacyo bigeze barihinduraho kugeza ku munota wa nyuma. Muracyahagaze Kabwiri ku myitozo ngo wapi? Ariko amakuru aturuka ku hariya mu Nzove avuga ko ngo abantu bashobora kuzatungurwa, nanjye ngo bazatungurwa ndimo, kuko nahoze numva uyimubaza umutoza. Nawe nk'umuntu wabaye umuzamu sindamubona, dukorere ubusesenguzi, sindamubona we. Ubwo se uzakina match ya polisi aho ya Kenyan Police, bazamukinisha Police kuwa gatandatu, aba bazamushyire mu izamu abarebe bamurebe cyane, sibyo? Abantu bamucacambuye barebe nyine ubushobozi, barebe uko ameze, cyangwa muterekemo kuri match ya polisi niba biyamini, cyangwa mushyiremo kuri match nizakurikiramo ya champion. AS Kigali Samu wese wa kane aho yabaturutse hose ku isi. AS Kigali umwanya wa kane, impamvu navuze ko ari wayo Karenzi, nayo ni ikipe itazi igikombe cy'amahoro yagitwara, Super Coupe yagitwara, ariko ibijyanye n'igikombe cya shampiyona nta byizi. Ikindi kandi nshidikanyaho kuri timu ya shampiyona, kuri amakipe yose yubatse, urumva reje inguvu cyangwa imbaraga z'abakinnyi bamwe na bamwe ifite, sintekereza ko bazageza ku munsi wa nyuma wa shampiyona bagihanganye imyaka y'abakinnyi ikipe ya Kigali ifite, kandi aho yari ikeneye Chabarara ibitego 10 yabitsinda, ariko twamaze kubona ko Chabarara adatsinda amakipe makuru. Ntuzana Chabarara yatsinze APR muri shampiyona, urumva ntuzana Chabarara yatsinze Rayon Sport ibitego byinshi, ntuzana kuri polisi yigaragaje, ariko amakipe asanzwe azayitsinda. Ikindi kandi kuri AS Kigali Gishobora kuzabaha ingaro burya nubwo bitavugwa ariko bikunda kubamo. Nabo ntabwo bakunda guhembera igihe, nubwo akenshi babiceceka bakabigumana, ariko uri inshuti n'abakinnyi ba AS Kigali nibo bakubwira ukuri, ntabwo bakunda guhembera igihe. Vuga ngo amezi yageze amarekritema yabo ntabwo bayatangira igihe. Icyo nacyo kuri abanyamahanga bazanye gishobora kubaca intege, kuko umunyamahanga umuzana umuha yiwe, umunyamahanga ukwezi yo gushize uramuhemba. Icyo nacyo ni ikibazo gikomeye cyane muri AS Kigali bagomba no gutekereza muri mwaka wa kane. Niyo mpamvu nashyize ku mwanya wa kane, inyuma ya Kiyovu, inyuma ya APR. Kiyovu Sport gifite abantu bakiri bato bafite umwuka, ariko imyaka twateranyije n'abakinnyi ba AS Kigali biragoye ko bagenda shampiyona yose amezi bahangana. Samu Karenzi, umwanya no wawe. Yes, hamwe na Sourcing International Limited. Karenzi.